urumva ako kazi yakoze kose ko kurera izo mpfubye ntago yaryamaga shakisha ibyo bafungura babajwe n'uko ku kwezi atashyemo ariko bya bintu byose yarwanye iyo myaka yose byari bikemutse shaki asenga yiyiriza kubita hirya no hino rero famiye pole sana turi kumwe kandi ariho negura ukuntu tuzashima vuga mama iswa zavuga ibintu varu bizi neza ukuntu byagenze ntange zavuga ibi nibura zi kubyarangiye ariko igihe tudashoje icyo ngicyo muri iyi minsi nibwo nabyumvishe yaherekejwe n'imirimo ikomeye cyane mama yari umuntu ugira igipindi tugaseka kandi mama yakundaga na papa cyane naje inzira yose ndi kwibaza eske ni gute umuntu asenga imana ntimusubize kintwaye mama akiri kare ariko ndavuga ati bwari ubushake bw'Imana mbabaruze kunsubiza ubwo birasanzwe habaye icyo gutabashije kumvugisha mu ntege nke afite gafata audio nk'iminota 13 akambwira ati ruze humurere kandahari hashira iminota 3 avuga akaza kumbwira ati ratara akamubwira ukuntu bimeze nabanjije kugira ngo nkuremeshe umutima akabimbwira byose nkabona Mani shimwe twongeye guca bugufiya twihanganisha umuryango wa papa Garura pasteur njyewe mama namumenye tumaze gukora ubukwe ngo twari tujye gukomeza ivuga butumwa arambwira ati hari famiye ishobora kudufasha kadusigarira ku rugo ndagenda ndamureba ndamuganiriza mbona ari umumama ucishije mu make cyane uvuga make nk'uko mwene data avuye hano yabivuze ukabona ari umuntu mwiza cyane ndetse na pasteur bintu byose tubisiga iwabo tuza kuzagaruka nyuma y'umwaka dusanga ibintu byose yasigaye ku rugo neza yadukoreye buri kimwe cyose ariko saho byagarukiye ahantu hose twabaga turi wabona agacishije makeya akatubwira ati bigende gutya mwihangane ndetse no mu bamama aho dusengera ku church kuri Zion ntabwo yagaragaraga yari umukozi wo mu ibanga niba ariko navuga rero kubona yaratashye akiri mutoya turavuze ngo papa courage kandi ukomere imana izaza ibicyuho cye ari kuri mwebwe ari kubana ku nshuti ku bavandimwe ndetse no ku muryango mugari wa Zion cyane cyane mu bamama dusenge kugira ngo iyi mibiri yacu tuzayivemo igihe Imana ibiteganyije kuko kugira ngo tuve mu mibiri hakiri kare haba kenshi cyane hari uko umuntu aba atasabanye n'Imana se cyangwa niwe ko navuga ukarangara urumva ako kazi yakoze kose ko kurera izo mpfubye ntago yaryamaga shakisha ibyo bafungura shaki asenga yiyiriza kubita hirya no hino rero famiye pole sana turi kumwe kandi mwihangane Imana ibahe umugisha rakoze kadusabe Salomo ze nitwa Jose ndi umwana hano mu rugo
ntabwo biri bworohe kuvuga ariko icyo ndi bushobore n'icyo kubura mama esipe ntibyoroshye ndibuka munsi wa mbere bamenya pasiteri yaranyicaje arambwira ngo kuva uyu munsi uri umwana wacu hari igihe kuko sharire yarabivuze abantu benshi twahuye na jenoside guhura n'umuntu kubwira gutyo wumva hari ibintu biri dipe ukavuga hari amagambo ntareka kumva muri njye ku rundi ruhande turagoye kugira ngo amere ko umuntu yagukunze bisaba ibimenyetso byinshi njye kubanza nkunda kuvugisha ukuri kugira ngo rero umuntu azabashe kugukomvenka ko agukunda by'ukuri nawe umwizera abe yakoresha imbaraga nyinshi uyu muryango akoresha imbaraga nyinshi kugira ngo mbashe kubiyumvamo donatire njye mba ferme cyane sima napfa kwereka amarangamutima yanjye cyangwa se nkwereke ko hari ikibazo nagize ariko mama espangirije kuri revo muhamagara ndi mu rugo nkabwira ngo numva ashaka ryarindaze mbivuga gutyo ati sirihe ryarindi ryarindi nariye cyage ati byo ni pasta ubizi nuza ahantu ajya ari kuri buze ni mama espe we wiyaranje ndasanga rimeze kwa kundi risa kwa kundi ati ngaho ngwino kugira ngo ngere aho hantu no kuba ari bangejeje kuri ndashima Yesu watumye mpura namwe nyuma y'ibihe birebire Imana yampaye umuryango mama Yesu yari inshuti yanjye cyane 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 yari inshuti yanjye ku rwego ntarimo ndabasha kuvuga yari umubyeyi yari byose kuri njye ejo bundi narihokera kuri status muvuga numva mbuze ikintu mvuga ariko numva kuri kuje mu mutima wanjye sanga hari ibyuho byinshi yazibye muri njyewe yanyegamije kenshi ariko umusisi wacu uraniko Imana yabishimye yambaye hafi igihe byari bikomeye hari igihe naciyemo ntambara zirenze ubwenge bwanjye akajya ambwira ngo abandi bose nubwo bareka ngenda hari ishose mwana wanjye uhore wumva ko mpari uhore wumva ko mpari akamamagara igitondo akamamagara ikigoroba akabubwo ntari bumwitabe akanyohereza mesaje akambwira ngo nubasi ngo ikekera hari n'irindazi ubwo akivuga gutyo nkahita nza nirukanka nanahagira akambwira atatu atereka reka ntagira ngo ubanze ungereho ndaje nditume atubwa icyo akahita mbwira ngo mprofite mubaze byagenze gute koko nkamubwira atatu atereka reka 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 tuyo ni buroroshye turabona igisubizo tugahita tubiseka nkavaho nanabyibagiwe nkumva nongeye mbaye muzima yari umubyeyi w'ukuri kandi uko siko twabanaga gusa na pasta nuko n'abantu baragiye baramfata bamenya uko bamfata bamenya uko bangenza bamenya uko bandera nk'umwana pasta mwarakoze kandi sinzabyibagirwa ikintu cyambabaje rero gikomeye hari igihe ucamo ntambara zikomeye kuva 2016 naciye mu bintu byari birenze hahandi ugeraho abantu bose ubona ko abantu bose ntawe ugishaka kumva ayo makuru mama Yesu arambwira ngo bose bagende ariko njyewe ndahari njye na kirisito ntituguhagije numva arankomeje mbabajwe n'uko uku kwezi atashyemo ariko bya bintu byose yarwanye iyo myaka yose byari bikemutse ntaribonegura ukuntu tuzashima vuga mama Yesu azavuga ibintu uva rero ubizi neza ukuntu byagenze ntange nzavuga ibi nibura azi ko byarangiye ariko igihe tudashoje icyo ngicyo Imana imuhe iruhuko ridashira kandi yarakoze hari igihe yajyaga mpamagara hari ibyabaga byagenze gute simbizi ariko akamamagara akambwira ati jose ntiwaramutse
ati atireka nkubwire ibintu turabizi ko noneho byagenze nti ati pastor yabyutse mu gitondo saa 9 ati newe nyene yavugaga ataragusengera aragusengera ati nanjye umwe ntari mbishoba nkajya mvuga ngo amen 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 urumva ibintu byose bitakemutse ndabona uko byagenze rwagiye na pump ndaje tugire ntugongo byose byarangiye ukumva ukuntu yanzirikanye umva yabyitwa akavuga ati Jose wenda shaka byose namubwiye bitari bukunde ariko nibura nimubwiza ukuri kingiki nacyo ko ari ukubyagenze biri bukundi nacyo akagikora nkumva nakiri imbaraga z'ikindi gihe hakabaho n'umunsi ngenda wenda se cyangwa hari ukundi byagenze pastor twahurana na muswa rukuno abapapa badakunda kugaragaza emosiyo zabo cyane namusuhuza se yaba wenda hari ukuntu ashobora gusuza afite abandi banamutegereje cyangwa se nawe ari mu bindi nkabona kwa kundi yamenyereje ntibirimo nkaba ngiye kuri telefone mama se no pastor turahuye nta nubwo agize gucya nta nubwo ati nuko bigenze ati buretse ati buretse ati sore ntinda ati ngwi numbwire ukuntu byagenze naza tugaseka ati ko Jose burawumvaga ko pastor ari bukureba wenyine atareba nabandi mwari buko kunamenya ukuntu ari bita bigenza tugaseka nkava ibyo none nabyibagiwe rero nyuma y'ibyo byose mbuze ibyo byose mwumve ko ari inshuti kandi yari umubyeyi kuri njye ndahamya neza ko buri muntu wese kubera ubugari bwa mama Espe n'ubupfura bwe mama Espe yari munini ndahamya neza ko buri muntu wese uri hano afite parti ya mama Espe muri we afite uko amuzi afite icyo asigaranye muri we amen ndibuka menya wenda mbari cyasorezaho umunsi numvise uburwayi bwe nazengurutse mu nzu niruka nkavuze induru gusa abana bakajya banyiruka ruka tubaye icyubaye kena mugane napfuye aravuga ati mama turi muzima aho ngaruriye ubwenge ndavuga reka mve muri ibi ngibi mfata umwanya wo kujya gusenga ariko mbere yabyo ndabanza ndaza ndamureba ndahubwira amasupe ndagira ngo ubinyibwirire navuga ngo ntacyo yamishaga urugendo rw'urwego rwose yarabimbwiye arabimbwira byose ndavuga nti reka nsenge ikintu kimwe njye guhamagara ukuboko kw'Imana kw'imbaraga nyinshi kugufata aho hantu urwaye nicyo niyo sengesho ryonyine ngiye gusenga kandi nimba tugejeje uyu munsi nuko data ari cyo yari yakoze amen kandi dukomeye bamwe tubasha kuvuga abandi tubasha kugenda nuko Yesu ari murimo ukomeye yakoze nyuma twakomeje gusenga hari wenda nasengaga ndi mu rugo cyangwa se ndi ku rusengero nyuma nza kuvuga ntaharamo maze kugerera mu Buhinde ndavuga numenya hari amasengesho yanjye atarimo aratambuka neza reka nkoresha y'abana bato bataragira ibyaha byinshi nkajya mbatondesha umurongo buri gitondo bagasengera amayesipe bagasengera amayesipe bakamwohereza amaudio wiki yakora agatoza nk'amabizu menshi akabashimira akagera guteje bwacyo tukavugana naba namubuza akigenda andika message ngo nasi namubonye nk'atomeza ngo amayesipe ndahangayitse mbabaruze kunsubiza ubwo birasanzwe habaye icyo gutabashije kumvugisha mu ntege nke afite gafata audio nk'iminota 13 akambwira ati Jose humurere kandi hashira iminota 3 avuga akaza kumbwira ati ratareka nkubwira ukuntu bimeze nabanjije kugira ngo nkuremeshe umutima akabimbwira byose nkabona abitamara nanjye nk'andi masanga ntaramusubiza nkubwo sinjye gusubiza ndasubiza iki kamuha abana bakaba birukodinga bakubwira ati turagusengera mu Espe turagusengera cyane bakongera bagasenga bavuga rumenyanye atacyumvikana aya mu Espe yakumvikana aya bana banjye yakumvikana basi bo kwa abana ariko byarangiye mama Espe agiye hari umunsi umwe nabwo numvise byanze afata umwanzuro atari yagenda ndavuga ngo ahari reka nze ndari hano ku rubaraza ndari mvugana n'Imana imu busobanura neza nze kubasha kubyakira fata Salomo ndavuga Salomo tugende umfungure portail ndaza guparika neza kujya amana umenye ibyari byo cyakore yambikiye ibanga amaso penye ngo amenye abisije nk'imisi biri ko umuntu waraye hari ngiyewe numvise nuje neza cyangwa se undi mwanya nkumva byanze ariko cyenubwira Kristo ngo basi duhe imbaraga nk'umuryango kuko imesaje irakomeye amakuru twumvise arakomeye ndashima Kristo kuyumvise iryo sengesho agakomeza umuryango agakomeza inshuti agakomeza itorero
navuga ngo twese turakomeye kubwo imbabazi z'Imana. Rero muryango mwiza nabwira ngo mukomere, pastor mukomere, mukomere. Imana yonyine izana ari bukore, niza ukundira ubigenze kabari igikomere. Niyo yonyine ivuga ngo nzabubaka kandi muzamwongeye kubakika. Niyo yonyine izi buryo yaziba ibyo byuho byose bikongera bikazibika. Niyo yonyine ifite ukuntu iri busane ibikomere byanyu mukumva musanitse. Ni ukuri n'iryo sengesho nasengera umuryango gora kuri pastor umubyeyi wacu. Ni n'iryo sengesho nasabira umuryango mugari. Ni n'iryo sengesho nasabira inshuti. Ni n'iryo sengesho nasabira itoro ryacu rya Zion Temple Rubirizi. Data atwegera dusane, adukomeze, aduhe imbaraga, tubuze inshuti, tubuze umubyeyi, tubuze imfura. Mama Isupe yari imfura, Mama Isupe wari imfura, wari imfura, wari imfura. Utubitseme deni ry'ubufura rikomeye umuntu akiri mu isi. Tumenye ko umuntu yaba imfura bigakunda. Mwese mukomere, umuntu wo mu ijuru Goga. Yesu ashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ndabashimira mwese mwaje kudutabara. Fata umwanzuro wo kuvuga ngo ndaza kuvuga byabanje kungora. Ariko ndashima Imana ko yanshoboje. Yesu ashimwe cyane. Biragoye kubura umubyeyi wawe. Njye ndi umwana wa gatandatu wa mama. Ndashimira mama hari. Mwagiye mubivuga. Mama yari umuntu mwiza cyane. Ni byinshi tuzamukumburaho. Yadutekeraga. Ntago yitaga ku ntege nke ze yari afite. Yagendaga mu gikoni akadutegurira tukarya. Usibye n'ibyo yajyaga dusanga mu cyumba turyamye akadusengera. Tukamubwira ma ese ufite intege nke wagiye ukaryama. Akenshi aryamaga no mu cyumba cye gake. Yabaga ari muri saro akajya kuvamo mu masaha 8 saa 9 z'ijoro. Kwa kundi umuntu abyuka ngasanga mama Mariyo. Ugasanga ari gusenga. Mama yari umuntu w'intwari kazi cyane. Abanyarwanda baravuga ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu koko nibyo aho uzamusimbura. Mama mu burwayi bwe nafashe ibihe byo gusenga. Nta kindi nasengeraga. Niwe nasengeraga. Nafashe n'ibihe. Giye kwa gatandatu Priscilla niwe wampamagaye arambwira ngo mama byarangiye. Nari nagiye mu kazi muri Rwamagana mfata bisi ndaza. Naje inzira yose ndi kwibaza eske ni gute umuntu asenga Imana ntimusubize kintwaye mama akiri kare. Ariko ndavuga ati bwari ubushake bw'Imana. Nanone kumubona uburyo abaga meza ari kuribwa nabyo byarankomeretsaga ku mutima. Rero mama yituma dufite n'ibyiringiro nuko aho agiye aruhutse. Yesu ashimwe cyane. Mu byukuri turakomeye nkuko nabibabwiye. Njye by'umwihariko usibye ko yari umubyeyi wanjye ari n'inshuti yanjye. Yari inshuti yanjye magara. Twavuganaga nk'uko mvugana na mushiki wanjye. Ntago nazanagamo ikintu cya kibyeyi cyane. Twabragaga na mama
tugaseka ariko aho ari nakomeza tuzi akintu ntazibagirwa kuri mama ndibanaho aho nkorera hirya mu ntara buryo umubyeyi w'umudamu n'umugabo biratandukanye papa yajyaga mpamagara akambaza ati sesha urakomeye umeze neza na mahoro ati na mahoro umeze neza na mahoro akahita kupa mama yampamagara ngese uyu ubasha kurya uritekera neza ukarya ese ufite amashuka uryama kuki nk'ibyo bintu ntabwo nzabyibagirwa mama adusigiye indangagaciro zikomeye z'urukundo zo kubana nk'uko mucyabigarutse ejo twakuze tubona abashyitsi mu nzu rimwe na rimwe igihe babaga banatashye tukajya tubabwira ati sema aba bashyitsi birirwa baza buri gihe mama ko avunika ariko ugasanga mama ntacyo bimutwaye muri iyi minsi nibwo nabyumvishe yaherekejwe n'imirimo ikomeye cyane mama yari umuntu ugira igipindi tugaseka kandi mama yakundaga na papa cyane yamukundaga kandi natwe akadukunda ntago tuzamwibagirwa mu byukuri dufite ibyiringiro yuko tuzamusanga namwe rwose mbonereho kubashimira kubabona gutya muza hano bidutera imbaraga tugakomera mu byukuri twasa nk'aba twihebye ariko iyo tubabonye muri kuvuga imirimo yagiye bakorera tutaranavuka nkumva nk'aho nanjye nari impari kuko byo muvuga natwe n'ibyadukoreye rero ndabashimiye cyane simfite byinshi wavuga ku mubyeyi wawe ni byinshi mwibukira kuri byinshi akantu ntazibagirwa twiga kuri Saint Patrick nkuko babigarutseho yigaga muri secondaire ngende muri maternelle niwe wajya guza kuntora kwa kunda abakozi bajya gutora abana ku ishuri nge nkategereza yuko barangiza abana barangiza agakara amasomo ariko we nkamutegereza rimwe na rimwe nkagenda muri classe yabo yo muri secondaire nkaba ndi kumwe nawe ari gukurikirana amasomo yiwe akantegereza akabona nashonje nkasinziriraho image ze zangarutsemo muri iyi minsi mu byukuri hari umubyeyi mwiza si uko agiye wenda ngo ni ukumutaka ariko namwe mwabyivugiye abamumenye mu itorero ndetse n'abandi bamubonaga muri zikaritsiye bavuga ko wari ufite mama mwiza cyane rero ndabashimiye cyane simfite byinshi navuga imana ibahe umugisha ntasho mbasha kuvuga ntasho abandi bavuga ariko nyine bibaye ngombwa mbere yo kuvuga mama SP ndavugaho gato reka ndavuga nk'ibintu bitatu reka maze mbe pole pasiteri Ngarura pole sana mbe pole abana be bose pole sana pole abasinga mwese pole sana pole abo mu rusengero kuko mupfushije abantu babiri mu cumweru kimwe ntangane ibintu biba bigoye umuntu mwasenganye murabizi mwese ni umuvandimwe cyane nawe uri hafi abantu babiri bavuye mu rusengero ntago byoroshe bose ntawe turashingura ni ibintu bikomeye mwihangane abandi mwese abageze hano n'abazahagera mwese mwaje kubera impamvu z'urukundo twese twihangane icya kabiri mvuga
ndavuga ko gato kuri mama SP bamvuze ibintu byose nkaho batanabirangije ntimwana birangiza ni byinshi ni nk'umuhango gende ko nabona ko ntwavuga umuntu ufite imyaka ya nubwo yafite n'imyaka ngo yari umwana mwiza sekaga ntwaburi byo muvugaho n'umukuru rero afite ibintu byinshi afite babanye hatandukanye kugeza isaha abaviriye muri uyu mubiri ama SP hari benshi hari gushobora gutabara utazi umuntu nabyo biba kubera turi abakristo tugira no rukundo ariko mubageze nange ndamu hashize imyaka myinshi zi ni mukebe wanje nimba navuga ngo ni nk'impanga sinzi ko nabivuga nageze muri uru rugo sanga mesipa ari umwana muto ariko ari umugore w'abana batatu mana ishimwe yes hari abagore bakabura n'umwana ari umugore w'abana batatu kandi nawe ari umwana nk'abo bana be niko navuga ndahagera tubana neza nkabona papa nyambi bavuze kuvuga papa SP mama SP we iko ndi gutekereza siko ndi gutekereza niko bimeze iki gitaramo dufite ni igitaramo gito cyane iwe ari mu gitaramo cyiza cy'iteka amena mwikirize hari ukuntu ubyumva bigatuma unakomera ari mu gitaramo cyiza kiruta iki iki tugikora amasaha make kikarangira ariko icyo gihoraho icyo yagezemo iyo mpamvu abantu baba bakomeye mugaseka mukishima ukibaza ngo se umuntu yaseka yafushije nuko dufite ibyiringiro ama SP turabana nageza numva nkira umuto nkamva ngo abantu bazageza bapfa n'abari mu kazi babo nkabyumva mu makuru ngo nabake babo ngo nabanyirabukwe ibintu nk'ibyo ariko mu by'ukuri twabanye neza nabayeho nge nakunje kuba mu gihugu cy'u Burundi ntaraza hano mu Rwanda ariko nagize inda niba umwana wa mbere mfite ku wa mbere yari yapfuye ya mbere wo mfite ubu papa SP aravuga na mama SP ngo ntago nabyari i Burundi ndibaza data uko yarahari na mama uko yarahari na baramwanje bandi bari bahari ibyo bintu ndabizirikana cyane sinzi impamvu mbivuze ntago babizi ako narabizirikanye numva birandenze barambwira ngo ntago nabyarirayo kandi naho hari bitaro kandi naho barabyara abagore baho baranzana bari batuye Bukavu banzana i Bukavu niho nabyariye seri imana ibahe umugisha ndavuga si uyu muntu uri kunyitaho gutya sindi umukazana we sindi iki kuvuga ngo baravukana ariko nsanga harimo urukundo rukomeye cyane kandi twese dukunda aho tuvuze indimwe byose ibintu twirirwa tunasubiramo biba biri mu maraso ariko mbona banyitaho cyane ndataha nsubira i Burundi mama SP aramperekeza angeza i Bujumbura mfite akana k'akabebe nawe atwite urumva ubwo bwitange mbibona nk'ibindi bintu nta nubwo ngira ngo nta wundi muntu ubizi nubwo babizi ariko ntibazi ukuntu njye nabifashe nk'ibintu bikomeye cyane tukomeza kubana mu bihugu bitandukanye igihe kigeze tugaruka mu Bukavu naho bakomeza kutwihagira cyane batwitaho cyane nk'abavandimwe igihe kigeze tuzana aha ngaha tukomeza kubana neza bayivuze sinabisubiramo ariko ni neza nyuma ya neza nta nabi mana ishimwe mama SP ikintu muco yavuze byarankomeje cyane nubwo n'abandi bana bataravuga ariko ntago baba babizi bacaho gasa nkaho ntari kubabona kugira ngo umwe akomere urukundo kwiwe umuntu agira uko akomeza abantu ariko muco yaravuze numva noneho mbaye umuntu mwiza cyane umuntu umeze neza cyane akundaga kudusetsa waba uzi kuhura na mama SP kugenda witeguye gukomeza guseka gusa yaradusetsaga cyane mwaganira agashaka nko kutakurekura ubundi kutakurekura ntago yagufata ngo akukomeze wagira ngo utere intambwe akavuga ikindi ugaseka wagira ngo utere intambwe akavuga ikindi ugaseka kwibaza si umuntu ararangiza ryari kuvuga kugira ngo nawe nyine ureke guseka ubwende urumva ni urukundo akomeza kwereka urukundo yumva mwakomeza kuganira amagambo kandi meza nta andi magambo mabi nta bindi nta wundi muntu muri kuvuga icyo kintu yari agifite
amuzi mwese ndabizi ko mukizi nihuse ama SP mu byukuri ari mu ijuru ushobora kuba turi imana urabizi ari mu ijuru nabonye iminsi yarwaye umuntu wese w'umukristo ugwa iriya minsi nta kindi kibazo nubwo waraye wibye waraye ukoze iki ni umwanya wo kwiyeza umespe ari mu ijuru hano mwisi hari igihe ugenda uhora n'umuntu ukabura rakaye je ndi modoka ikagukubita ugapfa ukaburagiye utageze mu ijuru kwera urakaye ariko iwe nubwo dutinya kwabara yarababaye pe ariko wari umwanya imana iri kumweza iri kweza ubugingo bwiwe umubiri wari ubabaye ari mu ijuru kandi iyo dusenga tuzavuga ngo twese tuzajye mu ijuru kandi koko tuzajya mu ijuru cyo nico kintu kiduhumuriza twese no mukanya turi mu ijambo ni ukubera ko tuzajya mu ijuru kandi we yari dutanzemo maispe yabaye intwari kuturusha yagiye mu ijuru yadutanze ariko natwe turi ku murongo abicaye hano ntituzuzagerayo mbere nuzagerayo nyuma ariko twese tuzagerayo mu minsi ishize soza amaze atararwaraho gato twakomeje kuvugana twatuvugana kuri telefone arambwira ngo none se ngo amagambo usigaye avuga ngo antera ubwoba nawe se gutera ubwoba gute ntago nse amagambo yari mazaho arambwira ngo ndabona wogiye gupfa avuga ngo ngiye ngiye gupfa nambwira ntereka reka aya magambo tugomba kuza tuyavuga buri gihe ntariko simfa sinzapfa zarama turi turaceceka turaseka amaze kurwara nabaje pasiteri atubwiye ko yarwaye yandwara ndabona none se nanga kosa pasiteri ngo se wabyakiriye gute ndamubaza se mama espe yabyakiriye gute ntambwira ngo nuko nyine ngo nukubyakira ndaceceka ariko numvise njye mu mutima wanjye abivuze mu byukuri nahise numva ko ari inzira izatwara mama espe ese numva kitsi intege ndavuga ariko se mama ko tuzagenda ariko ko bitwegereza ko umuntu agira ubwoba ntanumva ko ari urugendo ndakomeza kuva ari hano kuva ari mu Buhinde narabandikiraga ndibuka rimwe bansubije birebire arambwira ngo ariko sinjye wanditse ngo handitse umurwaza ndashimira umurwaza cyane ndavuga se ibintu ntono mu Espanya yanditse ko ari birebire yanditse ibintu birebire aranyandikira arasubiza na kuko njye numvaga nyine numvaga ari urugendo ntabwo ari kuvuga ngo nari nabihanuye cyangwa ari iki ariko nkamubwira nti uzakira uzabaho uzarama akambwira ngo amen nta kindi yasubizaga nkambwira ngo ni byiza ariko nkumva ari urugendo rero mwene data cyo namuvugaho nuko yabaye umuyobozi wacu kuko babivuze abapasiteri wacu aratuyobora dusengera sonatibe twe niho twasenganye turasengana igihe kirekire n'abantu ba sonatibe tuba dusa nk'abantu twese tuvukana nza numva ni nk'abo tuvukana ngira ngo kurushaho abantu twabanye sonatibe turasenga tugera hano na kabeza dusengana n'umuntu tuzi neza n'umuntu tuzi neza ntabwo barero dufite abari hano mwese ntivuga ngo tutumuzi cyangwa abamuzi niba ke batamuzi mama SP ndi kumva ijana ku ijana ko ari mu gitaramo nakomeje kuvuga kitazarangira natwe tuzazamo tukabana iteka rero undi muntu segonde imwe sigaranye ndumva mfite ikintu navuga kimwe cyo gushimira umuntu wese nubwo uri kwikorera ari imirimo yawe uzarubukana gushimira umuntu wese wafashije uno muryango ibyo mwakoze bitandukanye abavuze ni bake abatavuze muri benshi ariko icyo wakoze cyose nubwo watanze igikombe cy'amazi nubwo watanze itiku kaza hano nubwo waguze agacupa k'amazi nubwo wabwiye pasiteri n'umuryango ngo pole icyo kintu kivuye ku mutima wawe imana izabaha umugisha kandi nanjye ndabashimiye ndumva nabwira SP n'abarumunayo bose mukomeze mwihangane pasiteri ni pasiteri nabo bazadukomeza ntago wakomeza abantu bose ngo nibikugeraho ukomeze wihangane kandi nyuma y'ibi hari ibyiza nyuma y'ubu buzima hari ubuzima bwiza mwihangane rero nshoje mvuga ngo mwihangane abadutabaye mwese mwihangane mama SP yagiye mu ijuru kandi uko niko kuri mukaba umuntu wabaziranye ibintu byinshi cyane umuntu mukurikirana umuntu mwabanye ibintu byose no mu nzu nkabyarira mu nzu ye tahari ubutuntu twinshi ubuzi twinshi cyane rero muba muhamije mama SP ni ifoto n'ijuru rirebe mama SP mu gitaramo cyiza nakomeje kuvuga ko nico kiyakinzamo
igitaramo kitazarangira igitaramo